nzashira agahinda nimbona umugabo nzataramana n'abamerekeje ayiwewe nsimbuke mbyine nsoma umugabo nikarage mbyine bamfotore imbere y'ababyeyi banjye. Okay, murakobajije wavuye muri Amerika, ese waje amahoro nk'umuntu uzi Ikinyarwanda? Roki, waje amahoro? Nabonye nyaza mwebwe mwese mwarisha amafaranga munyeme ndakomera amashivure. Twarabamenye ibintu byaramenyekanye. Kirazira kwinjira mu nzu y'Imana ata amafaranga uzanye. Mugire mucike ku ngeso mushaka umurimo w'amaboko mukora. Uje ata amafaranga uzanye sohoka. Twarabamenye. Wese uzi Kigali Arena azagenda abaze inkuta za Kigali Arena azibaza ati bushari ni igiki, ziza kubwira ati kazontre ya metro et la maison trop quatre centre ya metro kafunyo ifunyo fafenyo fefekete amafunyo senyo fonyo. Fite indirimbo nyinshi, fite indirimbo 5 maze kwandika za gisiga. Imwe yitwa inda, iya kabiri niko yitwa igiti. Ibyo bitabunywa ubona bitazakugira imbata, ibyo biyogunywa ubona bitazakugira ipanji, uzaba imbwa nudahinduka uzaba imbwa. Wambura ikariso mani? Nta kindi kintu nambaye usibye ikariso. Ujya usambana? Nca ndasambana, narasambanye, nzahora nasambana, nzapfa nasambana kwanza. Umugabo ukubita umugore kugeza izi saha mwise imbwa. Hanyuma umugore ukubita umugabo? Umugore ukubita umugabo aba yakubise imbwa. Umva ni kuri Sevaranta amaturu wamuhaye arahagije, ni utaranayamuhaye urateganya kuzayamuha. Wigeze gusambana? Narasambanye ndanabyumva ko nsambanye pe. Bukeye uwo twasambanye aguma ashaka ko tuguma dusambana ndabyanga. Uwo muntu twasambanye yarambabaje, yaransambanyije. Namutse uyu munsi mpfuye iheneye ko hari umuntu wajya kundirira, hakwiriye gukorwa igitaramo kuri radio na televiziyo, kandi sirike yanjye yaterwa n'abakene, sinshaka umukire aza kwiriza. Mbere yuko bakurikiriye hagomba gukinwa match ya Rayon Sport, Gasogi na APR na Kiyovu. Wambamo ni wowe rukundo mfite, yeho yawitse bakongera kugukunda, kuko nigeze ndekera ngenda cyagukunda. Fire. I fire you. Choma kwa moto. Piga kila roho zote za chini. Kwa damu ya Yesu. Fire. In the name of Jesus. Piga kwa moto. Kwa damu ya Yesu. Moto. Abanyarwanda nimwambara agapfukamunwa. Nese kuri kubivuga utakambaye nuko nta mikoro. Hari abantu bigira victim, nunyanga nzasara, nunyanga bizagenda gutya, mwange turebe kasara. Akabantu nibakabashuka ngo nunyanga ndapfa natwe tumuhambe. Hari abantu bamaze imisonye cyati Eric kurusha abakobwa benshi ubwiza, ngurasa neza, ngo abakobwa bisiga make up bagakomeza bagasa nk'ibikeri. Ngiye n'usanzwe nuko kubwiza abanye bari naturel, none hakwita make up bitoye ibindi. Mana barakoze ko watumye naryoha, namara kuryoha kiyongeraho kuba banziga make up nkaryoherwa, habaho kuryoherwa bigatuma
rwose buriya nujya gushaka uzashaka umugore wize, uzashaka umugore wasomye usobanukiwe. Buriya uzima bishimishije cyane wenda nk'iyo wigize nk'intare yica mu rugo, wigize umuntu mbese wahatari cyane uri muri totomba cyane, biba bishimishije cyane kujya kumva umugore arimo arakubwira ngo cool down sweetheart, cool down baby, cool down. Ariko rero cya kindi kitigeze kize cyo kubwira ngo nushaka kunyica, nushaka kugira ngo abasore b'abakene bagira urukundo, nta n'umusore umukene waguhemukira buriya. Umuntu ujya kwandika muri comment ngo ndaye ngo idafite ahiba, man uzi uko mbayeho, uzi ubuzima bwanjye, ne ntabwo hamagara nkwaka n'igiceri cy'ijana sinanakuzi gaswe. Ngo niho yazanye aba bagabo umukobwa muri kumwe aho tubana abazanye si uhita usohoka uragenda ese yagwaga ngo baranyara mwamuranu narambika gasaya ndaziranyara we umusaza ufite ikimekano urya n'abana bakanyurwa kwe ngo niwe naraye ndiye wagiye ugira ibanga koko kandi nakuriye ubizi. potential bisobanuye iki? Ibintu bishasha. Swaga bisobanuye iki? Ibintu byiza. Stamina bisobanuye iki? Umukobwa mwiza. Wiri gutesha sheri wawe umutwe yiri wavunika hangayika nawe uri muri wangu uri ikariso. Hakuzi no kubura kibi cya string. Kabaye. Twishimire ko umuhungu wacu tega biye giye kadukubita umuzigo na Simba. Sisi urabivuga nunafite na passport nta mituweli urambokote uracaye barakwambutsa bucora cora byaracitse ni isasu ryo muntu. Ni isasu ryo muntu. Ibyo Bruce Melody apfa na social mura simbizi. Ntabyo nzi sinanakeneye kubimenya kuko barana abakire abahuje amaninyo barogana. Ndashaka urugingo rumwe undi minwa yawe ikundira iki ibiroro iratuza. Harakobwa bataryoshye mu gihugu ariko birazwe. Usanga ngo yarakakaye umva ngo yarumaganye urukumva uwo ngo rero nawe abafite ikigeragezo cye. Ariko singubeshye niba uzi kuri umuhungu ubundi kirazira gushyukwana n'amafaranga ufite undi kirazira niba uzi kushyukwa udafite amafaranga umenye ngo ugiye gupfa. Aro sheri yego shushu berero nkabamanje kugusuhuza umeze ute? Sawa nkabanaganira rero na data bukwe akambira ko gahunda ziteye kwa mbere tuzaza kubasura kwa kane tuze gufata irembo kwa gatandatu mu murenge ku cyumweru ubukwe n'ubukwe buzaba burimo amakesi 10 ya soda imifuka 3 y'ibirayi bije ni miliyoni 20 mbega ubukwe mbega inyama abasore b'amajigo b'inkorokoro nk'abanaranje kubateka hariya mbega ubukwe fana ne aya bamwita imbolo niko yitwa uyu rutaza mburere mboro ari ibiryo ari inzoga ari n'indaya niki wafata mbere? Nabanze indaya niyo nahitamo. Ngiye ngomba kubwira abantu akajya mu ndege kuko indaya ziraryoha cyane. Sebuko kwaje wiha agaciro kuko uratinyuka ukanywa igikoma nasigiye mutoni uziko yonsa uraza kunywa iki kuko ariko mutoni niba yonsa aranyonsa ku buryo bigejeje izisangiye nta kintu ndakira mu nda. Umuntu murabanye ako natwaye umugore w'abandi ubu Mbwire nje mfite uburenganzira bwo gukunda uwo nshatse bwo kugumana n'uwo nshatse. Uyu rero ntawe nshaka mbivugire n'imbere y'abantu bose ubyumve sibyo ntago nkushaka ngaho genda.